kandi urera inzererezi ngo iranyuma inguzanyo. Ubuse basi azayirihiramo umwana w'amashuri azayarya cyangwa arategesha nimugoroba atashye 300,000 ngo ntabyo afite kandi abikije. Hari umuntu umaze kubitsa miliyoni enye ndeba, ariko mwihorera aryendye. Sha no kubibona bigeye inzara wasanga kintu cyakoze ibyo jano sigaranye uzaryongera uguri ijuru rya pibe kuko iby'Imana byo ntaryo zawe uvuze ngo cyo cyana ndavuze ngo sha nutajya mu ijuru Imana izabibera pe eh gitsengera nzaribone yiza mpo Se wabyimbijwe n'icyo? Ntacyo. Eh nushaka kubyimbe gacyo usiga na hejo dora amafaranga nayo abuze uzabyimba wishwe n'inzara noneho. Yesu! Asu wone ngiye ibazo byanjye ko bitajya bishira. Dore n'ubu ngumvuye kuri banki banyimye amafaranga. None se we warakajwe n'iki? Papa banenga. Kuki? Umva. Nizere ko uwo mwana utwite ari murumuna wa Yesu cyangwa ari mushiki we, iyo ndoka barayitewe mu buryo bw'ibitangaza. Kuko ubundi bwo nta kintu na kimwe wansobanurira. Nako tugende unyereke umuntu waguteye inda. Tugende umunyereke unyereke iyo nzererezi yakwangije. Halo? Eh. Ni kubugenza cyane? Eh. Nari mfite ikibazo nyine. Nari mfite umwana mutoya w'umukobwa rwose baramwangije bamuteye inda. Nyine mwamfasha mukaza kujya kumfasha gushaka uwo muntu waba warayimuteye yaramundangiye ngiye kujya kumureba ahubwo nindamuka mpageze nimubona ngiye ndahita mbahamagara muze mumfashe tumufate. Yego nta kibazo. Isaha murakoze. Niwe wantereye umukobwa inda? Hey! Uti? Niwe wantereye umukobwa inda? Eh, atwite se? Atwite ra? Ni ukuvuga ngo ugomba gufunga wa mugabo, ugomba gufunga. Mze, tuza nta kibazo. Umukobwa we niba atwite rero, icyo ntabwo ari ikibazo. Ahubwo buriya naramuka abyaye umuhungu. Ntaguhereze nk'ebyiri z'ifirizoni, nindangiza, we n'ubutaka, we n'ibyo yo kubana. None se umukobwa wanjye aramutse abyaye umukobwa noneho? Kubera rero nshaka umukobwa cyane buriya naramuka abyaye umukobwa mbere na mbere ni ukubanza nkaguha miliyoni 5 zo kuguhemba, nkaguha igipangu, nkaguha n'imodoka yo kugenda. Nonese papa iramutse ivuyemo? Birinzererezira iramutse ivuyemo se nyine urumva bitaba ari impanuka nk'izindi? Niramuka ivuyemo uzahita uza gutera indi kuko bizaba ari impanuka. Ariko papa wibuka yuko wari wahamagaye polisi? Yesu! Ariko uziko ari byo koko? Halo? Eh. Ni kubugenza cyahana none. Eh, yewe, wa mukobwa wanje ni mukuru, imyaka yo gutwitara yemerewe. Uretse yo kwa gatabo ntarinda nabahamagaye imbizi kuko narindi kurota. None se rata mukwe wanje mwiza.
ko nari mfite murumuna w'uyu ngo kandi ari mwiza kumurusha nzamukuzanira nawe umuteri.